wo kuwushyingura. Murakoze. Mpagaze aha ngaha mu izina ry'umuryango wa Tom Musi uzwi ku izina rya Yanga no ku izina ry'umuryango wa Ndakubwa ariwe kandi mukuru wanjye no mu izina ry'umuryango mugari wa Mpaka dukomokaho twese. Ibi ni ibihe bitoroshye kandi ibi ni ibihe byiza. Twe tubavuga ngo ni byiza byiza kuko tuzi aho tumari. Tom yavutse nk'abandi bana, agira igihe cyo gukubagana nk'abandi bose, agira igihe cyo gukura, agira igihe cyo gukora, ndetse ni kibigaragaza benshi muri aha ngaha muri abo mwakoranye nawe. Akaba hari ikintu kidasanzwe uriya mwana yakuranye. Navuga ibintu bibiri. Icya mbere ni urukundo n'urugwiro yagiraga haba mu bana, haba mu bakuru, haba mu rungano rwe. Icya kabiri ni ubupfura, ubupfura n'ubunyangamugayo. Ejo ni mugoroba mu kigo intumwa ya minisiteri y'urubyiruko n'umuco yarabivuze, nawe yabigarutseho kuko yabimubonyeho. Ni umwana nk'uko umugore we ya nawe yabihamije, ikintu yamukundiye ni urukundo rwe no kuba ari umuntu wafataga ubuzima, wafataga ibintu byose mu buryo buri positive. Icyo ni ikintu twese tuzabimwibukiraho. Ahubwo jyewe nabasabaga ngo namwe muzagera ikirenge muke muri ibyo bintu by'ingenzi. Aha rero ni igihe cyo gushima. Mbere na mbere dushima Imana yaduhaye, ikaba yaramunyujije muri izo nzira zose mu byo yakoze byose, ariko icy'ingenzi akaba arangije urugendo rwe neza. Nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira ngo hahirwa abaruhuka baruhukiye mu Mwami, kuko imihate yabo n'ibyo bakoze byose birabaherekeza. Baruhuka imihate, ibikorwa byabo kugira ngo ibikorwa urukundo yabakunze, urukundo yabagaragarije, imikoranire myiza yagiranye Mwami, ntimwari kuba muri aha iyo bitaba byarabaye bityo. Rero turashima Imana mbere ya byose yamwakiriye, ubu akaba aruhutse ari mu mahoro. Abandi dushyira ni umuryango, umuryango avukamo ariko n'undi muryango abamo. Murabizi mu buzima usanga tuba hanze igihe kinini kurusha icyo tuba mu miryango yacu. Rero kuba muri aha aba bantu mubana ahangaha bazanywe na Tom, no mu nzira aho twanyuraga hose bavugaga ngo Tom nguriya, nawe baramuherekeje kuko hari undi wagiye ejo bundi, nawe n'umwana wacu buravan. Imana rero ishimwe cyane kuba yaramuduhaye, kuba yaramubahaye akabana namwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntabwo twarangiza tudashimiye ubuyobozi bw'igihugu cyacu muri ubu burwayi bwe, muri uku kugira ngo aze agaruke ino
hari abantu benshi babigize mu ruhare. Twavuga embassy y'u Rwanda yaradufashije cyane, kuko ntabwo twari twiteguye yuko igihe yaziye ejo bundi yakabaye yaraje. Baradufashije kandi Imana ibibahaye umugisha. Abandi batubaye hafi cyane muri ibi bihe bigoye ni Ministeri y'Umuco na n'Urubyiruko. Bose barahabaye babanye natwe hamwe na bagenzi babo bacu bandi b'abahanzi. Mwarakoze kudufata mu mugongo, Imana ibaha umugisha. Ariko sinarangiza nashimiye by'umwihariko umufasha wa nyakwigendera. Yakoze ibikomeye kugezaho nawahagarika akazi kugira ngo abone uko amurwaza. Madamu mwize yango, turagushimiye cyane kandi nibisaha ari tureka mbivuge mu izina ry'umuryango. Tumuhaye inka y'ishimwe mukoma. Ntabwo turi mu kiriyo, Tom yaratubujije ngo ntituzari. Ntabwo turira kuko nta hahabi. Mina Yesu ashimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Turashima Imana, turashima uyu mubyeyi n'abana bamubaye hafi, ndetse turashima na pastor n'undi mugenzi we uri hariya babanye nawe muri gihe kigoye cyane cy'uburwayi bwe bwa nyuma. Kuko abizi yabanje kurwara kansa igifu nyagurika rwose, ku buryo n'abaganga bavuze bati nta kundi kwipira. Ariko siko byabaye, kubera ko ijwi ryamuvugiyeho yemera yuko yabonye ubyutse bukomeye cyane arakira pe. Ni nabwo yatangiye ivugabutumwa. Ngira ngo mwaramwumvise mwese abari hano. Rero ibyo byose turabishimira Imana. Ariko yongeye gusubizwayo hanyuma arapfa. Ibyo rero ntibyatubabaza cyane, ntibyaduca intege, kuko tuzi abizera, tuzi iyo tujya, tuzi iyo tujya. Ducika intege nk'abadafite ibyiringiro. Yaragiye ni koko, nawe ejo uzagenda, ahubwo usigaranye n'uw'umuryango asize, n'uw'abavandimwe asize, n'uw'inshuti asize. Ugomba gukomeza kubana nabo kandi tukabagariza. Ibyo rero byose nta wundi wabidushoboza atari basaba. Umuntu utarakijije, utarakizwa, iyi niyo okazion. Njye ubwa mbere nyigaruka mu Rwanda naravuze ngo umuntu utazakizwa mu Rwanda uwo nguwo sinzi ukuntu azaba ameze. Kuko Imana nta kitakoze, nta kitadukoreye, nta bimenyetso itatweretse yuko ari Imana. Ariko kubaho ari bwo buzima, ari bwo byose. Rero icyo mbasabira ndangiza kandi mbashimira kuba mwaje mungana mutya ku munsi w'umubyizi nk'uyu, nuko Imana yabagirira neza nk'uko yagiriye neza Tom, tugakizwa kugira ngo amaherezo yacu azabe meza. Imana ibahe umugisha kandi bakomeze mu izina rya Yesu. Amina.